Umukiranutsi TV. Haleluya, inshuti z'umusaraba muri Kristo Yesu, turabashimiye. Amahoro y'Imana bane namwe. Twageze ku Mukiranutsi TV. Nitwa Niyoyita Theobald, ndi umwana w'Imana. Kandi kintera kuvuga ko ndi umwana w'Imana nuko Yesu yamaze kumbohora kubw'ubuntu bw'Imana, nakiriye imbabazi muri Kristo Yesu. Nawe bibe gutyo, Yesu aguha umugisha. Turabasuhuje inshuti zacu ziri mu mahanga, abadiaspora, abari muri Amerika ya ruguru n'iyepfo, abadukurikirana bari ku mugabane w'i Buraya, mwese Imana ibahe umugisha. Abadukurikirana bari ku mugabane wa Aziya, muri Afurika, muri Oceani, n'indi migabane, mwese muhabwe umugisha mu izina rya Yesu. Turabasuhuje mwese mudukurikiranye. Umwami Yesu abakomeze, abumva Ikinyarwanda n'abumva Ikirundi, Imana ibahe umugisha. Kandi birashoboka ko iyi minsi utorohewe n'intambara ndetse n'ibigeragezo byo mu buzima. Imana twizeye iratabara kandi irakora. Shika mukomere, Imana yacu igira neza. Yesu aguha umugisha, Yesu akugirire neza. Ubasha kuba urwaye, Imana irakiza. Nubyizera Yesu arakugirira neza. Nk'uko bisanzwe rero, ni mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Ndifuza ko twumva ijambo ry'Imana. Ijambo ni rizima, nitwaryizera Yesu aratabara, Yesu arakora, Yesu agira neza kandi ahindura ibihe, uretse n'ibihe ahindura n'amateka. Imana ikugirire neza. Reka dusenge Imana, twumva ijambo ry'Imana. Imana nkuru, Imana y'imbaraga, Imana y'ubutwari, Imana y'ubushobozi, Imana ikiranuka, Imana yera, mu izina rya Yesu Kristo turi imbere yawe. Umugisha ijambo ryawe, umugisha abaryumva, umugisha izi nshuti zidukurikiranye, abavandimwe bakurikira Umukiranutsi TV, ubahe umugisha, ubagirire neza, ubakomereza amaboko, kandi abarwayi ubakize, intambara ukureho, makuba ibyago ibagerageza nibarwanya utsembe, kandi abasubiye inyuma ubagaruza ubugwaneza. Kuko ijambo rivuga ngo ntunezezwa no kubaza abantu iteka, hamwe n'ibitugerageza uducira kanzu. Ubihimbarizwe kuko uri mu ruhande rwacu, n'umwanya w'ijambo ryawe bidufashemo, tubihererwemo umugisha mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana tugiye kumva hano mu gitabo cy'Abagalatiya. Paulo yandikiye Abagalatiya ibice 5 ku murongo wa 19. Ibice 5 umurongo wa 19 haranditswe ngo, Paulo yandikiye Abagalatiya ibice 5 umurongo wa 19 haranditse ngo, dore imirimo ya kamere iragaragara n'iyi, harimo gusambana, gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, gusenga ibishushanyo, no kuroga, no kwangana, no kugomanwa, n'ishyari n'umujinya, n'amahane, no kwitandukanya, no kwirema ibice, no kugomanwa, no gusinda, n'ibiganiro bibi, n'ibindi bisa bityo. Ndababwira hakiri kare, nk'uko nababwiye kera, yuko abakora ibisa bityo batazaraga ubwami bw'Imana. Amen. Yesu adufashe. Yesu ashimwe inshuti zacu. Ndifuza ko tuvuga kuri ibi bintu, ariko tugiye kuvuga ku bintu bituma, ndifuza kuvuga kuri 4 cyangwa se 5. Ngiye kuvuga ku bintu 4 cyangwa se intambwe
enye cyangwa eshanu zituma umuntu witwa umukirisitu asenga ariko ntabone umugisha, agasenga ariko ugasanga umugisha uva ku Mana ntawagira, cyangwa se iterambere riva ku Mana ugasanga ntaryo afite. Ijambo riravuze ngo dore imirimo ya kamere niyi. Yesu adufashe. Arangije avuga ngo dore iyo mirimo ya kamere. Ubundi iyo bavuga ngo imirimo ya kamere, kamere izanwa na Sekibi, ni Satani. Ntabwo Imana igize na kamere. Umuntu rero wamaze kubatwa na kamere, amaze kuyoboka Sekibi, akaba intumwa ya Shitani, ayoboka bino bintu. Ngo harimo hano ibyo nashakaga kuvuga, yavuze ngo harimo gusambana no gukora ibiteye isoni no gusenga ibishushanyo no kuroga no kwangana, ngo n'ishyari n'umujinya n'amahane no kwitandukanya no kwirema ibice no kugomanwa no gusinda n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo. Yesu adufashe. Aha ndifuza kuvuga ku ntambwe zigera muri enye cyangwa eshanu. Kamvuge kuri eshanu gusa. Icya mbere ni ikintu cyitwa ishyari. Yesu adufashe. Umuntu yitwa umukirisitu akitwa umugenzi. Ibi nkwibutse ko bitatuma ataririmba. Izi ngeso za kamere nizatuma utabwiriza, nizatuma abantu batanahanura, nizatuma abantu batajya no mu butayu, nizakubuza gutanga icyacumi, ndetse nizakubuza guterana, kujya mu materaniro. Ariko ikintu nashakaga kuvugaho ni ikintu cyitwa ishyari. Umuntu arasenga akagira ishyari, hahandi arigirira n'uwo baririmbana, bakaririmbana badakundana, bagasengana batumvikana, ari abanyeshyari. Umuntu akitwa umukirisitu ariko ishyari ryaramumunze. Kandi ishyari, umuntu w'umunyeshyari yakwica, umuntu w'umunyeshyari yaroga, umuntu w'umunyeshyari yagambana, umuntu w'umunyeshyari yakugirira nabi, umuntu w'umunyeshyari ntacyo atagukorera. Ishyari ni sekuru w'ibi byose. Reka nkubwire, ishyari ryahereye kera kubwa Abeli ndetse na Gahini. Bagiye gutamba ibitambo nk'uko nawe uje gutamba, ujya gusenga. Bageze imbere y'Imana batamba ibitambo. Bibiliya iravuga ngo Gahini we yari umworozi, Abeli yari umworozi, ariko Gahini yari umuhinzi. Yesu adufashe. Gahini ngo areba ibishyimbo mu myaka yari yejeje, ararobanura bya bindi by'insigarizwa, bya bindi byamunzwe, bya bindi byaboze, bya bindi biri kuzamo imungu, arabiterura ngo nibyo agiye gutambira igitambo cy'Uwiteka. Ariko Bibiliya iravuga ngo Abeli, Haleluya, Abeli ngo afata igitambo cye, aragenda ngo afata mu mashyo, afatamo inziza, aragenda ajya kuyitambira Imana. Imana yakira igitambo cya Abeli, ariko igitambo cya Gahini nticyakwakirwa. Gahini ngo ishyari rirazamuka, niryo twavugagaho. Ishyari riramumunga, umutima uramumunga, ngo bituma yica murumuna we bavukana witwa Abeli. Imana itugirire neza. Ishyari ni umuvumo
w'igisekuru, gukira uyu muvumo w'ishyari birasaba amasengesho menshi, birasaba kwegera Imana. nta mwana w'Imana ugira ishyari. Yesu agushoboze kureka ishyari. Abantu benshi barasenga ariko bagasengera ku ishyari. Abantu benshi bararirimba ariko ntibakizwe ishyari. Abantu benshi barabwiriza, yabona mwene se abwirije neza akamugirira ishyari. Hahandi umuntu yambara neza baririmbana akamugirira ishyari. Yesu adukomeze, Yesu adutabare, Yesu adukomeze. Kindi cya kabiri navuze bitanu. Icya kabiri ni ikintu cyitwa kugambanirana. Yesu adufashe. Abantu reka mbabwire, ubugambanyi ntibukiri mu bo hanze, ahubwo bwimukiye mu nzu y'Imana. Kandi abantu bakagambanirana bitwa abashumba, bitwa ababishopu, bakagambanirana kugira ngo bice bene se bajye mu myanya yabo. Abantu bakagambanirana ari abaririmbyi. Naratangaye, uzi ko buriya basigaye bagambanirana. Umuntu akakugambanira ukarogwa n'umukirisitu mugenzi wawe. Imana idufashe kugira ngo twumve aya magambo. Abantu bari kugambanirana n'abo mu nzu y'Imana, bakagambanirana n'abadiyakoni, bakagambanirana n'abakirisitu, bakagambanirana n'abaririmba, bakagambanirana n'abahanura, bakagambanirana n'abavuga indimi. Reka nkubwire ko iyo mirimo yose ibyo ntibyakubuza kubikora. Akagambane kageze mu nzu y'Imana, akagambane kimukiye hahandi hitwaga Hera. Nshuti yanje, mwibutsa ko umuntu ukora ibisa bitya Bibiliya yavuze ngo ntabwo azaraga ubwami bw'Imana. Muntu ukigira ishyari, muntu ugifite akagambane, ukigambanira mwene so mukorana umurimo, uzarebesha icyo gihugu amaso kukinjiramo ntacyo uzinjiramo. Lima wasi. Yesu adufashe, Yesu adutabare. Ikindi, ikintu cyitwa kwikunda. Bibiliya iravuga mu Efeso ngo bazaba bikunda, bakunda imiya. Bazaba bikunda. Abantu benshi barikunda, barasenga ariko bakikunda. Hahandi baririmbana, ukaririmbana na mwene so, ugasengana na mwene so, ugahindura umwenda ku wa mbere, ku wa kabiri ukambara undi, ku wa gatatu ukambara undi. Musengana ubizi neza, uzi ko inkweto ye yahengamye, uzi ko ipantaro ye yacitse, uzi ko ashonje, ariko ukabimena kandi akabwambara koko muririmbana ntumwambike. Kubera kwikunda. Ariko abakora ibisa bityo, Bibiliya iravuga ngo saba umwuka, ahubwo ukwiriye kubatera umugongo. Sabana b'Imana, bana b'Imana barakundana. Bibiliya ava mu Byakozwe n'Intumwa ngo basangiraga ibyabo. Yesu adufashe. Kwikunda bimunza abagenzi, kwikunda bimunza abarokore, kwikunda byamunze abantu bavuga ko bazima. Bibiliya banga abantu bavuga ko bazima, ngarika imirimo bakora ikabihakana. Ubaze umutima wawe, nusanga uri kwikunda, nusanga ugifite ishari, nusanga ugifite
kintu cyitwa kugambanira mugenzi wawe. Ukiri kugambanirana, menya ko urugendo rujya mu ijuru warutaye. Ongera wibuke urugendo, wibuke urukundo Kristo yagukunze, ugarukira aho ugeze. Nyamara icyatumye Yesu abiguha ni ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa na kino. Ikindi cyitwa kutemerana cyangwa gupingana. Abantu benshi ntibemera bagenzi barasengana ariko ntibemerane. Abantuzi ugasanga ntibemera abantuzi bagenzi abashumba ntibemera abashumba bagenzi baririmbyi ntibemera abaririmbyi bagenzi babo, bakaririmbana bangana kubera kutemerana. Urwango mu mitima, bakaririmbana bafite inzika, bagasenga n'inzika bageze kure kubera kutemerana no gupingana. Ariko nagira nkubwire ngo utemeye mwene so, nawe ijuru ntirikwemera. Ni hahandi usenga ugahanura ariko ibyo wahanuye nawe abandi ntibabyemere. Ukabwiriza ntiwemerwe, ugasenga ntiwemerwe, ugahinduka igicamuke kubera gupingana. Nshuti zanjye, uyu murimo ni uwa Kristo. Tureke gupingana, tureke kutemerana, ahubwo ukwiriye kwemera mwene so, ukwiriye kwemera mugenzi wawe byanze bikunze. Nk'umuntu uvuga kazi Imana, ukwiriye kwemera mugenzi wawe. Mu byafashije intumwa nuko zemeranaga, nuko zafatanaga mu mugongo, nuko zizeranaga, nuko bahurizaga hamwe. Ibyo bakoraga byari bimwe, murimo bari bawuje wari umwe. Nshuti, uwo dukora umukoresha wacu ni umwe, ni Kristo Yesu. Ariko ishyari rivaye, kugambanirana bivaye, kutemerana cyangwa se ukwangana, urwangano urwo ruvaye. Ko turirimbana ariko tutemerana, tugasengana ariko dusebya bene data. Ariko se nshuti zanje, iherezo ni irihe? Mubona ibyangombwa by'ubwami bw'Imana tutarabitakaje, ariko igihe ni iki ngiki cyo kugira ngo utandukane n'izi ngeso za kamere, wambara umwami Yesu. Bimana weza, gihe kirageze tugatandukana n'izo ngeso. Gupingana bigahagarara, kutemerana bigahagarara, ishyari rigahagarara, urwangano rugahagarara. Mwami tugire neza, kugambanirana turamutse twuzuye umwuka wera byahagarara, kubera ko abantu batagifite umwuka. Niyo mpamvu bari kugambanirana, kandi ari abayobozi, kandi ari abakozi bitwa b'Imana, ari abaririmbyi bavuga ngo baririmbira Imana. Yesu adufashe, Yesu adukomeze. Ikindi ni ijambo rivuga ngo ntibakundana, kudakundana. Kera abantu barakundanaga. Nk'ubu umuntu twarasenganaga, yaba afite ikibazo, yaguwe n'ikigeragezo, jambo riravuga ngo burya twajyanaga ahantu tugasenga tugera paka igisubizo kibonetse. Ariko kubera ko abantu tutagikundana, nta rukundo rukiri mu mitima y'abantu, turasengana ariko ntidukundane. Abantu bakaba baririmbana ariko badakundana, mukaba mukorana mu kazi mudakundana, ukagambanira mwene so. Muhuriye mu kazi bagacuruzanya badakundana. Yesu adufashe, bagaturana badakundana. Imana itugirire neza, kandi bose bitwa baririmbyi ntibakundana. Urwangano rugwiriye mubera, urwangano rugwiriye
mu nzu y'Imana rugwiriye mu bantu bitwa b'Imana. Mureke tugaruke ku rufatiro, twongere tugarure urukundo. Bibiri iravuga ngo urukundo rwinshi rutwikira ibyaha. Kunda mwene so kuko n'Imana ni urukundo. Bibiri iravuga ngo ntukavuge ngo ukunda Imana udakunda mwene so, kuko Imana ni urukundo. Ntuzishuke, urukundo nuruba rukiri muri wowe. Niba hari umuntu wanga, uyu munsi ushaka uburyo umuhindukirire, mubwire ngo nakwangaga ariko namenye ko ise w'ikiba ari Satani. Wongere umugarukire, wongere mukundane. Kristo arashaka ko dukundana. Urukundo rwinshi rutwikira ibyaha. Bantu benshi basenga badakundana, bakaririmba badakundana, bakaba bahuriye mu kazi, muri bizinesi badakundana kubera ishyari. Yesu adukomeze kandi Yesu adutabara. Yesu adukomeze. Mwami Imana atugirire neza kandi umwami adutabara. Reka dusome ijambo ry'Imana rito, wumve icyo umwami agushakaho, nanje numve icyo umwami wanje ankeneyeho, kuko twemara dukeneye kandi akeneye ko tugaruka mu murimo. Yesu adutabare kandi adukomereze amaboko. Amen. Jambo riravuga hano muri Abagalatiya ku gice cya 5 tujuru kuri 22 haranditse ngo ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo. Mbicyo Imana ishaka nuko tugira urukundo. Imbuto y'umwuka ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, ni ukwihangana, no kugira neza n'ingeso nziza, no gukiranuka, no kugira neza, no kwirinda. Ngo kandi bimeze bityo nta mategeko abihana. Imana itugirire neza. Imbuto z'umwuka twazumvise. Imbuto y'umwuka ni urukundo. Nshuti zanjye bahamagawe, abari muri Kristo Yesu, Imana ikeneye, Imana ishaka nuko tugira urukundo, tukagira ibyishimo. Wareba mugenzi wawe ukamukunda kandi ibyishimo bikiyongera, ukamwishimira. Yesu atugirire neza. Ntabwo ukwiriye gusharirira mugenzi wawe, ahubwo ukwiriye kumwishimira. Irindi jambo ryavuze ngo iyindi mbuto ni ibyishimo. Mana idufashe ngo ni amahoro. Icyo utiyifuriza ntukakifurize mwene so. Ukwiriye kwifuriza mugenzi wawe amahoro. Uko utifuza ko wabura amahoro, nawe yifurize mwene so. Imbuto y'umwuka ni amahoro, ngo ndetse no kwihangana no kugira neza. Yesu adufashe. Ukwiriye kwihanganira mwene so nk'uko nawe Imana ikwihanganira. Nshuti yanje mwene data, Imana irashaka ko wihanganira mwene so. Ni wowe Imana igutumyeho. Muntu uri muri izo ntambara, ihanganira uwo mwene so. Imana ikugirire neza. Ngo ndetse no kugira neza. Girira neza mwene so. Girira neza uwo mwene so. Girira neza uwo muri kumwe. Girira neza abo muririmbana. Girira neza abo musengana. Girira abo bamuvukana. Girira neza urwo bwoko bw'Imana. Nicyo cyatumye Imana ikugirira neza, kwari ukugira ngo nawe uwo mumaro kuri bene so, nawe ubagirire neza. Yesu adufashe. Ngo ndetse n'ingeso nziza, ngo no gukiranuka. Yesu adufashe. Imana irashaka ko hirya y'ayo masengesho ngo utumweho, ongeraho ingeso nziza, wongereho gukiranuka. Nshuti yanjye, Imana irashaka ko tugira ingeso nziza. Muri karitsiye ukagira ingeso nziza, mu kazi kawe ukagira ingeso nziza, aho ucururiza ukagira ingeso nziza, ndetse
ukongeraho no gukiranuka. Yesu adufashe ngo ndetse no kugwa neza ngo no kwirinda. Ongeraho kugwa neza, ugira ubugwa neza mu mutima, kandi wongereho no kwirinda. Nshuti yanje, Imana izi ko basekibi bahari, izi ko intumwa za Satani zihari. Genda wirinde, nikubwiye ngo wasame irakubwiye ngirinde, kuko abarozi baracyahari, abanyabinyoma barahari, abagome barahari, abifuza ibyago barahari. Nshuti irinde. Yesu adufashe. Izo nizo mbuto z'umwuka, izo nizo mbuto z'abana b'Imana, izo nizo mbuto z'abasenga Imana. Ni ibyishimo, ni ukwirinda, ni amahoro, ni ingeso nziza, ni ukwirinda. Yesu adufashe. Ukwiriye kubigendana. Izo nizo ndangagaciro z'abana b'Imana, ni indangagaciro z'ubwoko bw'Imana, ni indangagaciro z'abasenga, ni indangagaciro z'abakorera Imana. Yesu adufashe, Yesu atugirire neza, kandi Yesu adukomeze. Ijambo riravuga mu bice 6 by'Abagalatiya ngo mwene data, ngo umuntu ntiyadukwaho n'icyaha, mwebwe ab'umwuka mumugaruza umwuka, mumugaruza uwo muntu umwuka w'ubugwaneza, ariko umuntu wese yirinde kugira ngo nawe adashukwa. Yesu atugiriye neza. Haravuze ngo mwene data, umuntu ntiyadukwaho n'icyaha, mwebwe ab'umwuka mumugaruzanye umwuka w'ubugwaneza. Niba ubonye mwene so yahaze, ari umurokore ukabona yatirimutse, ari kunywa inzoga, yaguye mu byaha bitari bimwe, ntabwo ubonye igihe cyo kumutaranga. Wowe uri mu mwuka, wowe uhagaze, wowe uvuga kusenga, munyamasengesho, muhanuzi, mukozi w'Imana, ntabwo Imana ikubwiye kumutaranga. Wowe uri mu mwuka koko, wowe uri muri za mbuto, mugaruzanye umwuka w'ubugwaneza. Bimwe bimenyetso biranga umuntu waguye nuko aca imanza, agacira imanza mwene se. Nyamara biravuze ngo nuko umugaruzanye umwuka w'ubugwaneza, nuko musengera. Ntabwo Imana ivuze kumutaranga, iravuze ngo musengere. Sengera uwo mwene se uri gucira urubanza, sengera uwo mwene se uba nasubiye inyuma. Ntabwo Imana ikubwiye kumutaranga, ntabwo Imana ikubwiye ngo uhinduke radiyo. Bantu nibakigira ibanga, ongera ugire ibanga, ongera ugarukire umwami wawe. Nubona yashutswe, sekibi yamushutse, iravuze ngo mugaruzanye umwuka w'ubugwaneza. Bantu nibakigira ibanga. Imana yashaka ko tugira ibanga, Imana yashaka ko tugaruka mu bihe byacu. Barokore nimuze tugaruke. Kera ko mwatwikiraga bene so, ni igiki gituma mwene so iyo umubonyeho gatoya umukwizi igihugu cyose kikarakimumenye, ugahita umushyira kuri WhatsApp? Iterambere ni ryiza ariko ni ribi. Facebook ukaba umurambitseho, ku Instagram nuko ukaba umushyize ku iterambere. Isi yose itari bizi ikabimenya. Ntabwo ariko Bibiliya yivuze. Iravuze ngo mwebwe ab'umwuka mumugaruzanye umwuka w'ubugwaneza. Ntabwo Imana ivuze ngo mutarange. Hagarika ayo magambo yawe. Iravuze ngo musengere, iravuze ngo mwihanganire nk'uko nawe Imana yihanganira ibyawe. Dima la sirifa. Hari ibyo Imana yakubabariye nawe, hari ibyo Imana yakubabariye. Witaranga mwene so. Bibiliya iravuga ngo nuko mbere yuko utokora igitotsi kiri mu jisho ryanjye, manza urebe uri umugogo uri mu jisho ryawe.
abantu bigira beza kandi imbere izatwikurura. Bigira beza, bigira batoni kandi mu mitima ari amasega. Nshuti yanjye gereza aho ngaho, mugaruzanye umwuka w'ubugwaneza. Ntabwo Imana ikubwiye ngo mushyire kuri WhatsApp, ntikubwiye ngo umufoto mushyire kuri Facebook, irakubwiye ngo mugaruzanye umwuka. Mwerera imbuto wowe uri mu mwuka, wowe uri mu bihe byiza, wowe uvuga gusenga, wowe uvuga kuririmba bikemera. Mugaruzanye umwuka w'ubugwaneza, nicyo Yesu ashaka. Imana itubabarire, kuko abarokore ntibakigira ibanga. Abantu basigaye nabanga bakigira. Satani yasahuye abantu urukundo, Satani yasahuye abasenga ibanga. Hahandi bivugirwa mu rusengero baza bakabibarira abatagiyeyo, abanyamahanga. Ibyabereye mu butayu bakabibarira abatagiyeyo. Yesu atugirire neza. Usigaye ushaka wo kwizerwa ukamubura. Nshuti yanjye reka nkubwire, nubwo hari ibyakugushije, nubwo hari ibyagusubije inyuma, inshuti yo kwizerwa ni Kristo. Nitazaguhemukira, nitazagusiga, nitazaguta ku nzira, nitazaguhana. Yesu niwe muzima, niwe muntu ukugaruzanya umwuka w'ubugwaneza. Nutureba twaguye akatugarukaho, akongera akadukarabya, ariko umuntu aratunena. Hahandi mu bakire bagira saro y'abakire, bicazamo abakire, bakagira na saro y'abakene. Bagira amasahani yo kwarura abakire, bakagira n'ayo kwarura abaciye bugufi. Eda Mest Africa yadre. Yesu adukomeze, Imana itugirire neza. Ubu abantu basigaye babana muri kategori, mu byiciro. Abakire bo mu rusengero babana n'abakire bo mu rusengero, n'abakene baciye bugufi mu rusengero babana n'abandi bakene bo mu rusengero. Ndetse n'ubuzima busanzwe niko tubayeho. Abakire bibana n'abakire bagenzi babo, n'abakene babana n'abakene bene wabo. Yesu adukomeze. Robanura ku butoni, ariko Imana yacu ni robanura ku butoni. Imana idufashe. Shambo ravuga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 10 ngo menye neza ko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose ubyubaha. Akadaze kotakesi yavika, agakora ibyo gukiranuka, Imana iramwemera. Nshuti zanje, Imana ikeneye ko dukora ibyo kwemerwa n'Imana, nitarobanura ku butoni. Abantu babana muri kategori. Imana idufashe, Imana idukomeze. Abantu abakire basangira n'abakire, abakene bagasangira n'abakene. Abakire batumira abakire bene wa, n'abakire batumira abakene. Ndetse niyo uri umukene wakoresheje ubukwe ugatumira umukire, biragoye ngo azagutahire ubukwe. Yesu adufashe kandi Yesu adukomeze. Igihe kirageze tukijishura abantu, tukongera tukagaruka ku rufatiro rwo kwizera Imana, kuko twizeye abantu baraduhemukira, twizeye abantu batuvaho, twizeye abantu barangije baduta mu bibazo, baduta mu ntambara. Ariko nitwizera Yesu, ntabwo ari budute. Yesu ntabwo ari budusige, niwe nshuti. Nuwakubyaye arakwihakana, wakongeje akaguhakana. Yesu belevoleba. Yesu adufashe. Nuwakubyaye igihe kiragera akaguhakana. Nje byigeze bimbaho umunsi narindi gukizwa, bumvise ko nakijijwe, dataravuga ngo ntabwo ngiriso, genda ushaka undi so.
ariko ndasenga Imana iravuga ngo bazatugarukira, ntabwo twe tuzabagarukira. Igihe cyarageze bamenya yuko Uwiteka Imana atuye muri je. Nshuti zanje, iyo wasenze Imana barakugarukira. Tumira Yesu mu rugo rwawe, ibyasenyutse azabyubaka. Tumira Yesu mu bana bawe, ibyananiranye mu bana bawe bizakunda. Tumira Yesu muri urwo rusengero, bizemera n'umutumira. Mu bucuruzi bwawe utumire Yesu, bizinesi yawe tumira Yesu, azaguha ukuri, uzagendana ukuri, uzakiranuka bigende byemere. Nutumira Yesu bizakunda mu kazi, nugendana na Yesu abakurwanya bazatsindirwa imbere yawe. Nugendana na Yesu wa wundi utaje utunena bizakunda. Yesu adufashe. Ariko se nshuti zanjye, ibi bintu bigera muri 5 cyangwa 4, aho ntabwo ibi bintu 5 byaba bikuriho. Yesu agufashe. Niba ukiri mu ngeso za kamere, Yesu aragukeneye. Ni wowe mbwira. Yesu aragushaka kugaruka. Yesu aragushaka kuza. Yesu aragukeneye. Usoke muri iyo Babuloni, usoke muri uwo murwa mubi, usoke muri icyo kigare, uve muri izo ngeso za kamere. Yesu amanuye imbaraga ku bantu biteguye kurekura, ku bantu biteguye kuvamo, ku bantu biteguye kuva muri izo ngeso bakambara umwami Yesu. Reka dusenge Imana. Imana igukomeze. Eli Maria. Imana ikwambike imbaraga. Yesu agukomereza amaboko. Yesu akugirire neza. Tumira Yesu mu buzima bwawe. Izo ndwara zananiranye ari buzikize. Tumira Yesu mu rugo rwawe, ntabwo ruzasenyuka. Yesu naza mu rugo rwawe, abana bawe azabashyira ku murongo. Niwe Rabi. Yesu atugirire neza kandi Yesu adukomereza amaboko. Mana nkuru, Mana y'imbaraga, nsengeye ubwoko bwawe, nsengeye abantu bawe mu izina rya Yesu. Bawe umugisha, bagire neza, ambike imbaraga ubwoko bwawe. Bagendere kandi bakomeze. Kura abantu mu ngeso za kamere, bakure mu bijangwa nawe, ahubwo baye kwera imbuto. Twambike imbaraga, twera imbuto mu izina rya Yesu. Kandi abemera kwera imbuto, abari mu mwanya wawe, ndabasengeye ngo bakize, bakirize igihugu, bakize, ukize imitima, bagiriye neza. Indwara zikire, makanseri akire, indwara zidakira, izo mu nda, indwara z'usukari, imitima, imitwe n'amaso, hose amadiyabete, winjiremo mu izina rya Yesu. Bakirize ubuntu kandi bakomeye, bagirire neza. Neza y'Imana igaruke kuri bo, batsindishirize mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibambike imbaraga. Twari turi ku Mukiranutsi TV. Wumvise unyuzwe nabyo, wabisangiza mugenzi wawe, ugakora share ndetse ugakanda subscribe ndetse n'amakomantere aremewe. Yesu akugire neza na like. Iguhe umugisha, ikumurukishirize mu maso ye, kandi nukomere ushikame mu nturu gusenga. Amasengesho yawe sayubusa, ahubwo komeza wera imbuto, komeza wegera Imana. Igihe cyo gukora ku Uwiteka kirasohoye. Imana izakugira neza, Imana izakurengera imitima. Yesu ni wikiza, niwe wakuvura imvune z'umutima. Aguhe umugisha, akugirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ushobora gukenera kumvugisha, ukampamagara kuri iyo nimero iri kuri screen yawe. Yesu naguhe umugisha mu izina rya Yesu. Amen.